Bizagorana cyane rero kumva ko icyumweru cyashira ibitangazamakuru hirya no hino bitamwanditseho. Ni umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda akaba n'umuyobozi mukuru w'igihugu cy'u Rwanda ni Major General Paul Kagame. Nkomeza ari kugenda agarukwaho n'abatari ibake ni mu gihugu cy'u Rwanda rero, aho abe abato, abakuru, abasaza ndetse n'abakuze cyane bose bakomeza kugenda bamushimira kubw'ubwitange, guca bugufi ndetse n'umurava akomeza kugaragaza muri Rwanda ayoboye mu gihe cy'imyaka isaga hafi 20 kuva rero yaba umuyobozi w'igihugu byemewe n'amategeko. Byinshi kandi bikomeza kugenda bigarukwaho n'itangazamakuru yo hakurya y'amazi ku mugabane w'u Burayi ndetse no mu burengerazuba bw'isi. Ni nyuma rero ikiganiro yaje kugera n'itangazamakuru rya France 24, aho rero bibanze kumubaza niba azongera kwiyamamaza muri manda itaha, dore ko biteganyijwe ko mu mwaka 2024 aribwo manda yahawe izaba igeze ku musozi. Nibibazo rero mwibi akunda gukomeza kugenda abazwa yagiranye ikiganiro n'itangazamakuru ritandukanye hirya no hino. Akaba rero akunze kugaruka kuvuga ko ibijyanye n'ubuyobozi ndetse n'uw'abanyarwanda bifuza iri mu maboko y'abanyarwanda bitagenwa n'itangazamakuru mpuzamahanga, cyase ngo bigenwe n'imiryango mpuzamahanga ifite inyungu ku ruhande, dore ko iby'abanyarwanda bifuza ndetse bibanogeye ari byo bahitamo gukora, kuko itegeko rirafungutse kandi ryemerera buri umwe wese gutora bitewe n'uko abyifuza. Bore nkuru twongeye kugenda kusasiraho muri kano kanya kugira ngo twongeye turebere hamwe ibikomeza kugenda bivugwa hirya no hino kuri uno muyobozi mukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame, umwe mu bagabo bamaze kwandikisha izina ku ruhando mpuzamahanga. Ko like subscribe kuri channel kugira ngo dukomeze tubane mu nkuru nk'izi tubategurira, kwibanda mu bikomeza kubera mu karere k'ibiyaga bigari ndetse n'imande enye zisi. Tubazanira amakuru tukabashyitseho gatanu kuri gatanu. Ubwo rero yaganiraga n'itangazamakuru rya France 24, Perezida Paul Kagame ari kumwe n'umunyamakuru yaje kuba abazwa niba azongera kwiyamamariza kuyobora nk'ukuba umukuru w'igihugu mu matora ari mu myaka iri imbere, dore ko ari kubarwa ko hasigaye umwaka umwe n'igice kugira ngo manda irangire ndetse yongere kuba yakemererwa gutorwa. Nkuko rero byagiye bikomeza kugenda bitangazwa n'abagiye batandukanye n'abakurikirana hafi bikomeza kubera mu gihugu cy'u Rwanda, naje kubatangaza rero ko abanyarwanda babyifuje n'abayobora mu myaka 20 iri imbere. Gusa ibi ntabwo byagiye bivugwaho rumwe n'abakurikiranira hafi ndetse n'abafite ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, dore ko itangazamakuru ry'i Burayi kenshi cyane cyane BBC bakunze kwandika inkuru bazigoreka bihabanye rero cyane n'ibiba byavuzwe cyangwa n'ibiba byatangajwe hano mu gihugu cy'u Rwanda. Dore ko Perezida Paul Kagame avuga ko abaturage aribo bafite mu nshingano kuba rero yagira ibyo bafatamo icyemezo, dore ko n'amatora ari mu ruhande rwabo kandi bakora ibyo bifuza. Ati rero simbona ko baramutse mu by'ukuri babyifuje imyaka iri imbere mu gihe Imana yabinkinshoboje ikimaye ubuzima twafatanya mu rugendo rw'iterambere twiyemeje nyuma Jenoside yakorewe Abatutsi aje kubihagarikwa 1994. Abanyarwanda rero bose batangira gutahiriza umugozi umwe ndetse biyemereza hamwe guhuza imbaraga kugira bongere bubake igihugu kizira amacakubiri ndetse n'urwango, bahuriza hamwe imbaraga mu mpande enye z'igihugu: Amajyaruguru, Amajyepfo, Uburasirazuba n'Uburengerazuba. Umujyi wa Kigali bose bafatane urunana
bongere bubake u Rwanda rwarazwe cyase rwifujwe n'abakurambere, dore ko ari u Rwanda rutera niruterwe kandi akaba ari u Rwanda aho Imana yirirwa ahandi igataha. U Rwanda akaba ari rwo rero Rwanda Abanyarwanda benshi bifuza, kandi akaba ari u Rwanda rw'amahoro ndetse rutemba amata n'ubuki. Dore ko mu iki gihe cy'imyaka isaga 28 nyuma y'uko Jenoside yakorewe Abatutsi ihagaritswe, hagiye hakorwa byinshi bigiye bitandukanye, ingero rero zivugira ndetse ni na record zikomeza kugenda zandikwa mu bitangazamakuru byinshi ndetse n'imiryango mpuzamahanga myinshi, aho rero bashimira uyu mukuru w'igihugu Paul Kagame kuba akomeza rero kugenda akora byinshi bigiye bitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni ku rugero rero rw'ubukungu, aho ubukungu bw'u Rwanda bwiyongera ku kigero cya 7 hejuru ya 7% buri mwaka, ukaba rwiyongera ukaba ari ubukungu rero buhagaze neza ugereranyije n'ibiba bikorwa hirya no hino. Ku kijyanye n'uburezi, uburezi bwabaye rusange kuri bose, ibijyanye n'ibikorwa remezo nabyo birivugira, dore ko hakomeza kubakwa byinshi, imihanda, amashuri, ibitaro ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Noneho icy'ingenzi kurusha ibindi ni uburyo ubuyobozi bwegerejwe abaturage kugeza ku rwego rw'isibaho, buri muturage bafite gutanga igitekerezo cye bitewe n'uko abyumva. Gusa ibi byose nubwo byagiye bikorwa, siko itangaza amakuru cyangwa se abarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda bagenda bakora mu mitwe igiye itandukanye, habe mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abakorera hanze yacyo, ibi byose babirenza ingoyi ndetse bagakomeza kugaragaza ko uyu muyobozi w'u Rwanda yifuza cyangwa se abashaka kwiharira bijyanye n'ubutegetsi, ari rwo bamushinja ko akomeza kugenda akandamiza abanyarwanda mu buryo bugiye butandukanye. Ibi rero nibikomeza kugarukaho ndetse n'ibivugwa n'itangazamakuru rigeretara ko ndetse n'abarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda bari mu bice bigiye bitandukanye hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Gusa ibi bikaba bitandukanye n'ukuri uko bamwe rero mu batuye mu Rwanda bagenda batanga ubuhamya bw'uko ibintu bigiye byifashe, batangaza rero ko igihugu mu by'ukuri gifitemo uburenganzira ndetse no kuramo icyo bashatse, ndetse akaba nabo bagena ubuyobora cyangwa se ubuyobozi, bakaba ari bo babugena ndetse banagira uruhare mu matora akomeza kugenda abahirya ano hino. Aho rero bifuza ko n'ubundi Major General Paul Kagame, umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda ndetse akaba na perezida w'igihugu cy'u Rwanda, yakomeza kubayobora, kubarangaza imbere nabo bagakurikira, kugira ngo u Rwanda bifuza rukomeze kuba rwagerwaho. Ubwo rero n'ubundi yagarukaga ku kibazo nk'iki, bamwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi hano mu Rwanda cyangwa se ababarizwa mu mashyaka ya opposition bagaragaje kibi mu gihe byaba bikomeje ko imyaka 20 yabavuze mu mwaka wa 2035 byasaba ko bongera kuvugururwa itegeko ishinga. Ibi ni byatangajwe rero n'umukuru w'ishyaka Green Party akaba ari Frank Habineza, akavuga rero ko abona ko ibi bishobora kuzateza ikibazo mu gihe itegeko ishinga ryaba ryongeye guhindurwa ku nshuro ya kabiri. Tubitse rero ko mwaka wa 2014 aribwo referendum yakozwe, abaturage bakemereza ku mugaragaro ko bifuza ko itegeko ishinga cyane cyane ingingo y'ijana na rimwe yahindurwa, hanyuma umuyobozi w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame akongera kongererwa izindi imanda. Ibi rero n'ubundi abikesha umurava akomeza kugenda agaragaza mu bikorwa bigiye bitandukanye, habe muri diplomasi mpuzamahanga ndetse n'ibikorwa bigiye bitandukanye, hagaragariza abaturage urugwiro ndetse n'urukundo mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu cy'u Rwanda, hanze y'igihugu cy'u Rwanda ndetse no muri Afurika yose. Akaba amaze kuba umuyobozi w'intangarugero kadakundwa n'abanyarwanda gusa, ahubwo n'abandi mu bice bigiye bitandukanye bagaragariza urukundo uyu muyobozi cyane cyane, dore ko akomeza kugenda agaragara mu bikorwa byo guca bugufi ndetse no kusabana n'abaturage cyane, agafata igihe rero cyo kubasura ndetse akumva ibibazo by'abari nako atafatiraho umwanya wo kubikemurira aho ngaho. Ibi byose rero akaba ari bimwe mu bikomeza kumuranga. Ni programme rero zigiye zitandukanye yagiye ashyiraho nanone zituma abanyarwanda bakomeza kumwiyumvamo uko bwinshi. Ni gahunda agira inka ndetse n'igikorwa yakoze cyo kongera guhuriza abanyarwanda hamwe, aho rero benshi mu batuye isi babona ko bidashoboka inyuma rero yuko abavandimwe b'abanyarwanda bishe abagenzi babo babaziza ubwoko. Ibintu rero bitumvikanaga neza, dore ko abanyarwanda bahuje kimwe byose, haba igihugu ndetse habe n'umwami abaga ari umwe w'abanyarwanda ndetse n'ururimi. Ibi rero bikaba byari byafashwe n'ishyano ryaguye akubinyuze rero mu uyu muyobozi Paul Kagame. Ibi byose bikaba byarabashije gushyirwaho iherezo, abanyarwanda bongera kuvuga rumwe, baraturana, barasangira, baragenderana kandi barongera barashyingirana nk'uko byasanzwe cyangwa se nk'uko byari bisanzwe. Bireka rero nanjye mushimire twabashije kubana ku uyu munsi, Imana igumugisha kandi guhire mu byo ukora byose. Ciao ciao, turabakunda cyane.